nshimishijwe no kunyuraho ndimo mpamya ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana yatugiriye kugira ngo buduheshe kuba twaremewe n'Imana. Yego. Imana ihimbazwe. Amen, amen. Uyu munsi rero twifuje kuganira ku ijambo rivuga ngo ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Iryo ni ijambo rikoreshwa kenshi mu bitambo bya misa, abantu batura igitambo cya misa mu nsengero, abavugabutumwa, abantu bitwa abavugabutumwa bakunda kurikoresha. Yego. Ariko iyo ugenzuye usanga n'ubundi uwavuze iryo jambo akivuga ko akiri umunyabyaha. Yego. Rero twagize ngo tuganire iryo jambo turebe ukuntu ntama w'Imana yakuyeho ibyaha by'abari mu isi. Uyu munsi wowe udukurikiye, ahari wagira amahirwe ukamenya ukuntu ntama w'Imana yagukuyeho ibyaha. Amen. Natwe niko byatugendekeye, twabayeho mu isi twumva dufite ibyaha, ariko nuko twari tutaramenya amakuru y'icyo ntama w'Imana yakoze. Yego. Ayo magambo rero turayasanga mu butumwa bwiza bwa Yohana. Yego. Igice cya mbere, umurongo wa 29. Ubutumwa bwiza bwa Yohana, igice cya mbere, umurongo wa 29. Aravuga. Ubutumwa bwiza bwa Yohana, igice cya mbere, umurongo wa 29. Bukeye bwaho abona Yesu aza ahari, aravuga ati, "Nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi." Amen. Amen. Dushimiye Imana cyane. Yego. Ko twamenya amakuru y'icyo ntama w'Imana yakoze. Yego. Kuri Imana ibihimbarizwe, muvandimwe, iri jambo ni ryiza ngo nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Muvandimwe, aho ngaho ndahumva ikintu gikomeye cyane. Ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Urumva ko kuvuga hari ukuntu nyine abantu bajya bikora, icyo twabwira wenda abantu badukurikiye, hari ukuntu abantu bajya bikora ugasanga nk'umuntu ari kwikora ngo ibyaha biramva hari uko wenda nagiye kubyihana, biramva hari uko nabivuze, biramva hari uko wenda niyirije ubusa, biramva hari uko naraye ubutayu nagiye mu buvumo. Ariko hano ijambo ry'Imana riri kuvuga ngo nguyu mwana ngo ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ubwo kandi ntama w'Imana yarabonetse Yesu Kristo. Yego. Niwe ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ntago kuba ati ari amazi yakuraho ibyaha, ntago kuvuga ibyaha, mbese kuvuga Mana mbabarira ntago byakuraho icyaha, ntago byakuraho ibyaha. Urumva aya magambo urebye hejuru n'abafarisayo bari bari kubaza Yohana, bamubaza bate se Yohana nyine niwe waje abanziriza Kristo, no bakamubaza bate se urindi Yohana ngo ahita aberurira, arabwira ati ntago ndi Kristo Yesu. Bamubaza se uri Eliya, arabwira ati ntabwo ndi we. Bati se none urindi arabamuhanuzi, ati ntago uri wa muhanuzi, ati ntago ndi we. Ubwo bavugaga Eliya. Yego. Ariko ahita ababwira uwo ari we, arabwira ati njyewe ndi ijwi ry'urangururira mu butayu, mbabwira ngo mutegure inzira za Nyagasani. Ariko amaze kubibwira ngo bukeye bwaho noneho Yesu aza aho Yohana yari ari n'abigishwa be, ubwo nabo abafarisayo bari bahari, niko kubasobanurira. Rero aravuga ati dore noneho nguyu ntama w'Imana, nguyu ntama w'Imana ukuraho, dore ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Urumva Yohana uhari, mbese babimubazaga kuko hari ibyo Yohana yakoraga, ariko nyamara we yari arimo asobanura abafarisayo ati nguyu ntama w'Imana ibyaha by'abari mu isi. None rero muvandimwe, kuri iki gihe rwose turabibona, abantu bahamye muri icyo gihirahiro cyo kuvuga ngo hari abantu hari aho bagomba kwerekeza bashobora kubasengera ibyaha bikabavaho. Urumva umuntu mu by'ukuri afite umutwaro w'ibyaha,
nibyo koko ariko twagira ngo tukubwire inkuru nziza nibyo koko wiyumva nk'umunyabyaha kandi ko kuri we yego ariko ni inkomoko y'icyaha nayo irasobanutse no mu biganiro byacu byagiye binyura kuri iyi cano hariho byinshi wagiye wumva cyangwa niba utaranabyumva ugenda ureba haraho twagiye dusobanura neza aho umuntu yabereye umunyabyaha inkomoko y'icyaha isoko y'icyaha yaturutse yego inkomoko y'icyaha nta handi nyine ni muri Adamu Adamu niyo muntu wa mbere Imana yaremye imuturemeramo twese akora icyaha tumurimo arahumana natubwo twese tuba turahumana tumaze guhumana twese muri Adamu umuntu wese rero avuka ahumanye yego umuntu wese avuka humanye be kugutubura ngo bakubeshye ngo wenda harundi muntu utari Yesu wagufasha kandi nayo muhuje ikibazo twese twagize ikibazo igihe kimwe twese twagize ikibazo igihe kimwe turandura twese umuntu wese wabyawe kubw'ubushake bw'umugabo n'umugore afite ikibazo cy'ibyaha umutwaro w'ibyaha arawikoreye ariko noneho harimo abantu bamenye noneho icyo ntama w'Imana yakoze bo bararuhuka hari ukuntu abantu bajyarimba indirimbo ngo yadutuye imitwaro ngo yaduhetamishaga ngo none tugenda umuntu akabiririmba n'ubundi umutwaro w'ibyaha ukimuriho ikibazo kandi bagatekereza ngo nibi bitugu ubundi umutwaro w'ibyaha uba mu mutima w'umuntu ni nayo mpamvu Imana igiye kudukiza n'ubundi yadukijije mu mutima yadukijije ariko no mu butayu ndirimbo barayiririmba ukaba n'umuntu ari mu butayu ariko njyewe nibaza ko umugani iyo mana ariko iriya mana ni mbi nibaza iyo mana umuntu ajya gusenga akagenda akayirimba ngo yamutuye imitwaro yamuhetamishaga ubwo kandi ari nko mu kantu ari kwiseseka ese ameze atya n'ubundi arahetamye unamurebye inyuma wahita ubona ko ahetamye arimo ariseseka yiseseka kandi ngo yamutuye imitwaro ni ukubeshya ni igipindi ariko pe amakuru meza hari nuko ntama w'Imana yarabonetse erega no kuva kera muvandimwe Rehema uzi ko bura no mu isezerano rya mbere kugira ngo umuntu akurweho ibyaha nibyo koko yasangaga umutambyi ariko washyizweho mu buryo Imana yari yaragenye ni uburyo Imana yari yaragenye nabwo ntabwo byatorwaga nk'uko abiki gihe babikora oya biki gihe bora umva umuntu wabaga umutambyi yagomba kuba ari umwisirayeli yego isirayeli ni umuntu witwaga Yakobo ariko Imana imwita Isirayeli isirayeli imaze kumwita Isirayeli abyara abana 12 muri urwo rubyaro rwiwe rero niho Imana yari yaravuze ati noneho kuwitwa Lewi nawe wabyaye Aroni aho ngaho niho hazajya hava abatambyi Imana akaba ariyo yagize iki yari yarabyishyuye niyo yari yarabivuze noneho ugasanga umuntu si n'umwisirayeli umwenda urugero ni umunyarwanda umuntu ni umunyarwanda agahita avuga ngo agiye kuba umutambyi w'umuntu nabyo nyine ntabwo ari byo ntibakongere kugutuburira ntibakongere kukubeshya ibyo ni ikinyoma gikomeye kuko ntabwo umunyabyaha nkawe azagukuraho ibyaha cyane n'ukuri muvandimwe ndakomeje kukumva twari turi kuvuga ko rero mu isezerano rya kera haboneka habagaho abatambyi ariko umutambyi akaba yaravutse mu muryango wa Isirayeli akaba akomoka kwa Lewi Imana ikaba yaragaragaje ibimenyetso by'uko ari we mutambyi wemewe muri icyo gihe yego uwo mutambyi nawe kugira ngo ajye gutamba ibyaha bya rubanda yarabanzaga akitambirira ibyaha bye kuko nawe yabaga ari umunyabyaha nawe yabaga ari umunyabyaha ariko urumva njye baho ndabyumva cyane urumva icyo kintu uburyo Imana yari yarabitegetsemo nta naho bihuriye n'ibyo b'iki gihe yagombaga kubanza nawe akitambira iki igitambo nta nawe yari umunyabyaha wa mungana njye aho ndyumvishe neza none umuntu w'iki gihe warikora akabivuga yewe akanabivuga nta n'igitambo gihari akavuga ngo Imana imbabarire kubeshya ngo Imana imbabarire kwibaza ku byayo ngo Imana imbabarire ngo gusuhuza umutima ngo Imana uzi ko no kwica akabivuga gusa kandi ibyo nta nubwo mu buzima twabonyemo no muri ibyo bitabo byose dusoma naho byigeze bigaragara ko umuntu yigeze ababarirwa biturutse kuko ku magambo yavuze ntabwo amagambo yakuraho icyaha naho cyaba gito naho cyaba kimwe aho urebye mu gitabo cy'Abaheburayo
mu gice cy'acyenda ku murongo wa 22 havuga ko ngo amaraso atavuye hadashoboka kubaho kubabarirwa ibyaha. Urumva rero twa tukivuga umutambyi ariko wo mu isezerano rya kera naryo ryaje gukurwaho haje kuboneka ntama w'Imana ukuraho ibyaha. Kera habagaho abatambyi yego akaba nyine yanyuze muri iyo nzira twa turi kuvuga ko uri mu Isirayeli umurewi yaratoranijwe n'Imana ariko akabanza kitambirira igitambo byaha bye agatanga igitambo gikuraho ibyaha bye ubwo rero nawe akabarejejwe mu buryo babikoraga mu icyo gihe akaba yemerewe noneho kujya gutamba ibitambo bya rubanda gutanga ibitambo by'abandi kugira ngo nabo bezwe n'ibyo bitambo. Yego urumva ko nabwo bita nabyo ntago byaturukaga ku munwa gusa nawe ubwe ntago byaturukaga ku munwa gusa hagombaga kuza banyine uburyo babikoraga Imana yari yarashyizeho uburyo bagomba kubikoramo kugira ngo nyine kugira ngo ngamaraso atavuye ni haba kubabarirwa ibyaha. Urumva rero igitambo cyagombaga kumeneka kugira ngo uwo mutambyi ibyaha bibe bivuyeho atari uko yananiwe kubivuga ahubwo iyo niyo nzira Imana yari yatonyije kugira ngo ajye gutambira n'abandi bitambo kugira ngo nabo bakurweho ibyaha atari inzira yo kuvuga ngo barabivuga aho amaraso. Nanone Bibiliya igaragaza ko amaraso burya ngo agirwa impongano n'ubugingo buyarimo icyatumaga hagomba kumeneka amaraso hagombaga kumeneka amaraso bari gushakamo bwa bugingo buza guhongerera bwa bugingo bwakoze icyaha. Amen. Kuko ubugingo bwakoze icyaha nyine buba bugomba gupfa. Imana yavuze ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu ntabwo yakwivuguruza ubugingo bwagombaga gupfa noneho rero hakaboneka igitambo. Nanone kugira ngo igitambo kiboneke hari hari amategeko asobanura igitambo ukuntu kigomba kuba kimeze kizira inenge cyatuye inzara kikaba kinuza byabaga ari byinshi usomye muri biriya bitabo by'amategeko ya Mose byari ibintu bisobanutse bikorwa nk'uko Imana yababwiye. Yego noneho kandi binakomeye muvandimwe utajya ngo byari binoroye ntabwo ari ibintu umuntu yakwisukira noneho kandi nabwo umve ni ibintu byakorwaga icyo gihe Imana igatwikira ibyaha mu gihe cy'umwaka umwe. Amen. Kubera iki? Kubera ko bwa bugingo bwa rya tungo ryatanzwe ryatambwe ryabaga rimaze umwaka umwe iyo nayo yari kondisiyo ryabaga rimaze umwaka umwe yego ryagomba kuba rimaze umwaka umwe noneho rizira inenge rifite amaraso aza kumeneka agahongerera ubugingo bwari bwakoze ibyaha. Yego ndabyumva cyane. Noneho Imana igatwikira ibyaha by'Abisirayeli mu gihe cy'umwaka umwaka washira bakongera bakajya gutamba n'ubundi cyagitamba buri mwaka barabikoraga buri mwaka yego kugira ngo habeho kubabarirwa ibyo. Yego noneho kandi urumva ni naho ijambo n'ubundi ry'Imana mu Baheburayo rivuga ko ibyo bintu byo gutamba gutyo ubutambyi ngo bwarahindutse. Muvandika tuhasome yego Abaheburayo haravuga ngo nicyo cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati ibitambo n'amaturo ntiwabishatse ahubwo wanyiteguriye umubiri ntiwishimiye ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha mpera ko ndavuga nti dore ndaje Mana mu muzingo w'igitabo niko byanditswe kuri njye zanywe no gukora ibyo ushaka. Amaze kuvuga ibyo ngo ibitambo n'amaturo n'ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha ntiwabishatse kandi ntiwabyishimiye ari byo bitambwa nk'uko amategeko yategetse ahera ko aravuga ati dore nzanywe no gukora ibyo ushaka akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri niho warugeze kugira ngo tubyumve neza ku buryo nyine ibyo bintu byose byakorwaga icyo gihe byanakuweho. Urakoze cyane muvandimwe. Ubundi urebye mu gitabo cy'Abaheburayo mu gice cya 9 basobanura neza ukuntu ubutambyi bwagendaga turaza kuhasoma. Yego noneho yatamba cya gitambo Imana yabona amaraso twigeze kuvuga ko amaraso atavuye hadashoboka kubabarirwa ibyaha. Imana yabona amaraso ikababarira ibyaha igatwikira ibyaha byabo mu gihe kingana n'umwaka umwe kuko n'ubundi igitambo kitagira intenge kuko n'ubundi impongano yatanzwe yari ifite ubugingo bwujuje umwaka umwe. Yego niyo mpamvu rero twari dukeneye noneho indi ntama yego
ariko ifite ubugingo bw'iteka ryose yego itamaze umwaka umwe iteka ryose mbese iteka ryose niyo mpamvu imana yakuyeho ibyo bintu bya mbere yego ingikuye ibyambere gukomeza ibyaka yitikore bya kabiri ariko iranabikomeza nuko ngo uyu munsi kugira ngo umuntu akurweho icyaha naho cyaba kimwe yego bisaba ngo yemeranwe n'ibyo Imana yavuze yego ariko noneho nkuko twasomye muri Yohana ntago ntamo w'Imana yakuyeho icyaha kimwe ahubwo yakuyeho ibyaha by'abari mu isi na kimwe yigeze asigaza ngatoranyemo ngo avuge ngo ibi bikomeye ngo ibitoya ngo inyongobeza bugingo ngo ibya ruturaho ya icyaha ni icyaha ndetse nta nubwo icyaha cyakwegerana n'Imana yego ariko muhuza nyine w'abantu n'Imana ni Yesu ni we wikoreye ibyaha byacu yemera noneho rero Yesu kuntu yahindutse ntama w'Imana yego urumva Yesu yaje ari na uje kuba umutambyi yego ariko Yesu burya ni nawe gitambo uwa Yohana yari yarahanuye yego ngo dore nakuwa Yohana yarari kubereka yego wone uri kuvuga nyuma yaje ari umutambyi yego ariko aza ari nawe gitambo yego ubwo no kuvuga ngo yasezereye ba batambyi yego bo mu isezerano rya kera yarabasezereye kuvuga ngo yabo mu Isiraheli yabo ariko nundi wo mu kindi gihugu abitwaga abanyamahanga yego buri wese yezwa n'igitambo cya Yesu Kristo ubunono niwe ntama w'Imana wenyine wemewe gukuraho ibyaha by'umuntu wari we wese yego icyo gihe nyine hezwaga abisirayeli banejejwe n'umutambyi washyizweho n'Imana ariko Imana ibikuraho ishyiraho none w'umutambyi witeka ryose amen icyatumye Yesu aba umutambyi mu buryo bw'iteka ryose nuko we noneho yaje afite ubugingo bw'iteka ryose amen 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 we yaje afite ubugingo bw'iteka ryose ntago ari nka kwa kundi uko batambaga ibitambo buri mwaka uko babikoraga nyine uko amategeko yari yarabigennye ubwo Yesu amaze kuza ngo yakuyeho ibya mbere ngakomeza ibya kabiri noneho amaze kuza nibwo yarisaba igitambo gishimwa n'Imana kandi aba umutambyi babatambyi baba barasezerewe babatambyi baba bavuyeho ari mpamvu Yohana yavugaga ngo nguyu ntama w'Imana ukura urumva Yesu we yabikuyeho ubundi mu Baheburayo mu gice cya 9 haravuga ngo yego ngo umutambyi ngo ahora iteka atamba ibitambo bidahinduka ariko ngo bitanabashe gukuraho ibyaha abo bantu babitamba n'ababitambirwa ariko noneho ngo Yesu yego aje atamba igitambo kimwe rukumbi kandi gikuraho ibyaha mu buryo bw'iteka ryose narengiye kuvuga nti subundi kubera iki noneho Yesu byakunze agakuraho ibyaha kandi mu buryo bw'iteka ryose nubundi urebye mu ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yohana ubutumwa bwiza havuga ko ngo jambo yariho yahozeho yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana yego ngo nta cyaremwe kitaremwe nawe yego ahandi jambo rikavuga ko ngo niwe tangiriro akaba n'iherezo niwe alufa akaba na omega yaraje n'Imana yigize umuntu yego binyuze mu mwari Mariya yego ububasha bw'isumba byose umwuka wera yaje muri Mariya ububasha bw'isumba byose buramukingiriza yego havuka uwera yego uwera baravutse haba havutse Imana ariko Imana yambaye umubiri Imana izabaho iteka ryose yego noneho Imana yambara umubiri kugira ngo binakunde imene amaraso noneho ayo maraso abimpongano y'ibyaha by'abari mu isi bose nubwo buryo Yesu yahindutsemo ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi tubona ko yabayeho mu isi nta cyaha yigeze akora yego ntabwo yigeze anagitekereza ntabwo yigeze amenya icyaha ibyamuranze ibyamuranze ni ugukiranuka gusa kandi mbere y'uko yitamba yabanje no kutubonera ubutungane amen burya ya myaka yose Yesu yakiranutsemo mbese gutungana kose Imana yashakaga mu muntu kwabonekeye muri Kristo ariko yaranagukoze
yaragukoze kuko ngo ntago yigeze akora icyaha ngo nubwo yagerejwe mu buryo bwose bwose bushoboka ariko ngo nta cyaha kigeze kimubonekaho ntacyo ntacyo yabaye uwera kuko nubundi yari uwera ahubwo aba uwera wambaye umubiri kugira ngo acungure abature abambaye nubundi imibiri amen rero we yari imana ariko yambaye umubiri agiye no kwitamba mu maraso ye hari harimo ubugingo bw'iteka ryose amen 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 nubwo buryo Yesu yahindutse igitambo gihongerera ibyaha byacu nubundi mu buryo bw'iteka ryose niyo mpamvu umuntu amwizeye ahabwa ubugingo buhoraho iteka ryose nuko nubuharwa kanya gatunda kabwa nuko nubundi muri cyagihe iyo umuntu yemeraga icyo gitambo cyatambwe yarokoraga ubugingo bwe mu gihe cy'umwaka noneho Yesu rero abonetse atubera umutambyi aduhindukira igitambo cy'iteka ryose yego kirimo impongano y'igihe cy'iteka ryose umuntu rero niyo mpamvu cyagiye muri Yohani igice cya gatatu umurongo wa 16 umurongo abantu benshi cyane bazi uriya murongo twarawuririmbye cyane abantu bahuzi mu mutwe n'umwana ukivuka utangiye kwiga rwose icyo kintu batangira kukimwigisha yego barabimwigisha Imana yakunze bari mwisi cyane yego byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ubugingo buhoraho uwo murongo ariko ni mwiza ni mwiza ku bantu nyine bamaze kumenya ibyawe yego twanifuriza umuntu wirirwa wuririmba ku Imana yawe umuhishurira Imana yaradukunze twege turi abanyabyaha yego bituma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umuntu namwizera atarimbuka ntarimbuke ahubwo ahabwe ubugingo mwumve inkomoko y'ubwo bugingo ntabwo Imana yapfuye gupapira yemeye gutanga ubugingo bw'umwana wayo amena burameneka bwaramenetse kugira ngo noneho buhongerere ubugingo bwacu tubone ubugingo bw'iteka ryose urumva nyine aho ngaho ubwo bugingo nkuko wabivuze ubwo bugingo nkuko wabivuze nyine biriya bitambo byabaga bifite ngo ntago nabyo byabaga bifite inenge yego Imana rero ibaze gukora ikintu gikomeye cyo gushaka cyo gufata umwana wayo umwana wayo ariko uri kumva ko gaciro agaciro gakomeye cyane ifata umwana wayo ihongera ubugingo bwe kugira ngo butweze iteka ryose ntago noneho ikintu kinshimisha nuko ntago yigeze avuga ngo buzajya bubeza ngo uyu mwaka umwe cyangwa ibiri itatu oya ngo umuntu abone ubugingo mu kanya ngo yongera butakaze n'ukuri nuko kera byari bimeze buri mwaka ariko yabikoze rimwe gusa biba birangiye ubwo bugingo bivuze ngo niyo bugukuyeho ibya iyo umaze kubyemera nyine kubwo bugingo bw'umwana w'Imana bugukuraho icyaha bivuze ngo ububaye umwana w'Imana by'iteka ryose ububaye mbese ububaye na uwiteka uwiteka ryose ntabwo wongera kuvuga ngo urabwakwa ntabwo wongera kuvuga ngo igihe kizagira ngo babigukureho oya ahubwo ububaye umwana w'Imana by'iteka ryose kuko ubwo bugingo n'ubundi Imana Bibiliya iravuga ngo yabikoze rimwe ngo biba birahagije iteka ryose yego mu gitabo cy'Abaheburayo n'ubundi igice cya 10 umurongo wa 10 ngo yabikoze rimwe ngo biba bihagije iteka ryose ubwo rero ni iteka ryose bavandimwe ntago Imana izongera kuvuga ngo irababarira uyu munsi ngeje woya byararangiye yabikoze rimwe kugira ngo saha iyingiyi umuntu udukurikiye nabyumva abimenye ko yabikoze rimwe biba birahagije iteka ryose kugira ngo umuntu akurweho urubanza rw'ibyaha yego abantu nibave mu rujijo abantu bave mu gihirahiro kukubwira ngo ngusengere ngo ibyaha bikuveho waba uri mu cyumba cy'amasengesho ukumvugiza agahenge wasohoka ukumva wongeye kugira urubanza rwo kurimbuka ntabwo ubwo ari ubugingo muri Yohana wa mbere igice cya gatatu niko cya kane niko haravuga ngo muri we harimo ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu noneho ubwo bugingo niba bwari umucyo w'abantu bivuze ngo n'ubundi ubwo bugingo butaraza abantu nta mucyo bari bafite ahubwo hanavuga ukuntu ngo umucyo waje ariko abantu bakikundira ngo uwo mucyo nguvira mu mwijima ariko umwijima ntiwawumenya yego ubwo ni ukuvuga ngo twari twibereye mu mwijima twakoze ibyaha
tutabikora himbazwe ko uwo muco waje uvira umwijima umwijima ari bo twebwe nyine twari umwijima irangije iraza nyine kubabimenye iduhindukira umucyo tuba turi mu mucyo ntabwo tukiri mu mwijima ntacyo twari turi kubwira abantu ngo nibave mu mwijima n'ukuri umucyo waratambye kuko nago ambwira ukuna umuntu afite umucyo aho arabona mukanya afite umutima umubwira ngo dore bimeze gutya ngo dore uragikoze ngo yongera hariya ngo dore uvuye kukihana ngo ngaho ngaho byacitse byabye ugahara n'uwo mwijima kandi nyamara umucyo warabonetse umucyo Imana yarawutanze n'ukuri abantu nibawumve nibawumenye be kugundira umwijima n'ubundi nta cyiza cy'umwijima umuntu arasitara ariko mu mucyo umuntu agenda habona mu mucyo umuntu agenda neza rwose akagira n'icyo yikanga burya cyane burya ni inyamaswa zazigenda nijoro ntago ku mucyo zigenda ntago kigenda niyo mpamvu mu mwijima Yesu niwe bugingo bwacu umuntu akavuga ngo yizeye Yesu ariko wamaze se urumva ufite ubugingo buhoraho ngewe ati nanone byaterwa nuko niriwe ngo byaterwa nuko niriwe ubwo suwo ni Yesu yewe ntagari cyangwa ukamubaza ngo surumva ubu wajya mu ijuru ati oya ati bizimana ati ntukigereranye wa muntu we bizimana ntago ibyo bintu kandi ngo yizera Yesu kandi akavuga ngo yizera Yesu ariko icyo ni ikinyoma ni ikinyoma y'umuntu yizeye Yesu bisobanuye ngo yizeye ubugingo amen kwizera Yesu bisobanuye ngo ufite ubugingo buhoraho kwirirwa uririmba ngo niwe ubugingo bwanjye kandi umuntu yakubaza se koko ufite ubugingo ngo byaterwa nuko niriwe oya habonetse ntama aduhesha ubugingo bidaturutse ngo twiriwe dute cyangwa twaraye dute twaramutse dute cyane akanaririmba ngo yanyishyuriye ngo yamyenda yose ngo yambabariye ibyaha atuma nerade kandi mu kandi kanya akaba ari mu nguni ari muri ibi mana mbabarira imana mbabarira ubwo ni ubuzi erega hariho n'abantu bongera kumwishyuza hari abantu nabo bigize ngo abantu bishyuriza imana niba ari abajandere kuvroma b'imana simbizi bavuga imana mwayiriye ibyayo imana iri kubareba nabi imana bakagukangisha imana ariko pe umuntu uduteze amatwi ntibazongere kugukangisha imana ngo wemere ubu ngubu imana kuwizera ko Yesu yamukuyeho ibyaha imana ihita ikubera data imana ihita ikubera so nta muntu rero wagukangisha papa nta muntu wamugukangisha ahubwo ikibazo ugize wirukankira papa mumenye rero ko Yesu yaduhuje n'imana duhinduka abana b'imana ntibazongere kugukangisha imana ahubwo mumenya ngo ku bwa Yesu wegeranye n'imana Imana iragukunda irakwakira neza igutegeye amatwi ntabwo izakurimbura ihora ikureba ngo irebe ko nta kibazo wagize humura uba amahoro habonetse ntama w'Imana adukuraho ibyaha mu buryo bw'iteka ryose abantu rwose bishime banezerwe bamenye ko Imana yatanze umunezero ahubwo rwose umuntu wakabyumvisha bamenye ko Imana yatanze umunezero kandi umunezero w'iteka ryose ubu turimo turavuga iby'ubwo buntu bw'Imana ari nayo nzira Imana yanyuzemo yo gukiza umuntu iyo nzira inzira n'imwe dore ntama w'Imana dore ukuraho ibyaha by'abantu iyo niyo nzira kandi yarabonetse ntama w'Imana ni Kristo Yesu niwe wakuyeho ibyaha by'abari mu isi kandi yabikuyeho ntazagaruka kubikuraho babandi bavuga ngo azakora tolerance ngo ku munsi w'imperuka ngo azababarire ngo wenda ngo azagira gutya byararangiye Imana yamaze gutanga imbabazi ahubwo ikintu kibura ni uko uzakira ubundi ukibonera amahoro ugategereza igihe umubiri wawe uzasa n'uwa Kristo ukibera amahoro yego ndagushimiye cyane rero muvandimwe Rehema nshimiye n'abadukurikiye bose rwose pe mwisunge ntama yarabikoze mwe mwizere ibyo yakoze mu byakire mwizere ibintu mwakorewe ni mwizere ikintu Imana yabakoreye kuko rwose nutakizera uzaba uyisuzuguye uzaba usuzuguye ko inzira Imana yahisemo atariyo ni nacyo kizatuma abantu barimbuka bazarimburwa n'uko nyine basuzuguye inzira Imana yatoranyije yo gukiza umuntu bo bakishakira gukiranuka guturuka ku byabo bakanga kwizera gukiranuka guturutse ku Mana nta nubwo gushoboka gukiranuka guturutse mu muntu ntabwo gushoboka ntabwo gushoboka nta nubwo kwaboneka ni kuteze no kuzababoneka niyo mpamvu habonetse umucunguzi akatubonera gukiranuka ari we ntama w'Imana twavugaga akaba turi abakiranutsi muvandimwe yego Imana ishimwe Imana ishimwe kandi ihimbazwe none n'iteka ryose amen.